Ujya hehe? Waretse nkigira mu kazi. Umva, chéri, ubundi ntabwo uzi ibintu nakubwiye. Hagarara hano ubimbwire neza. Ntabwo uzi ibintu nakubwiye, ntabwo ubyibuka. Narakubwiye ati ibyo udafitiye ubushobozi ujye ureka ababifitiye ubushobozi babitware, n'ibyo udakeneye ujye ubiha ababikeneye. Ibyo bintu sinabikubwiye? Bishatse kuvuga ngo iki? Bishatse kuvuga yuko njye nawe tutaberanye. Ngo? Njye nawe si tuberanye. Nose n'utubaberanye, waza waje ahangaha uje gukora iki? Naje nje gukora iki? Kuba ngeze nibyo, njye nshaka amafaranga. Ibindi byose uba uri kumbwira sinzi ahantu uba ubikuye. Mu nzu ntabwo nsizemo amafaranga 20,000 byo guhaha. 20,000 ni amafaranga? Njyewe ayo mafaranga yo kurya unzirikira muri iyi nzu yawe ni amafaranga yawe nkeneye ameze gutya. Ndashaka ko tuzajya dusohokera ahantu heza, igisenyi ku mazi, nambaye twa tuntu tugeze hano munsi y'ikibuno, buri joro dusohoka tujya muri club. Nose waba uri umugore w'umugabo cyangwa waba uri ba bandi? Ndakubwiye se ngo umwanya njyana n'abandi bagabo cyangwa wowe ujya unjyana? Nicyo bita kurya ubuzima. Njyewe mfite imyaka mike, imyaka makumyabiri n'ingahe. Ntabwo nemerewe gukundana n'umugabo umeze nkawe. Kandi n'ikindi nkubwiza ukuri, ibi bintu ntabwo byavamo, urabyumva neza? Ngwino tugende ujye gufata imfunguzo z'urugo rwawe, kuko njyewe uraza utakinsanga muri uru rugo rwawe, uraza usanga nagiye. Ngwino rero, icyaba cyiza ni uko waza ugafata imfunguzo zawe kama mbaye mbaye. Wirambika iwawe ibiryi bikajagata. Agahinda kakanyagwa.